Ubwo niba ari n'ibindi wigeze wamwibye, uri buze kutibona, urumva? Nabyo bizane. Nabyo urabizana, Sabrina. Mubwije ukuri, nyuma ndebe gushema no kuba nazanye nawe ahangaha. Cyane. Uzi yuko, Sabrina, ndari navuka kuri hano hantu nari naraharose, si heza, ariko iyo ndi ahangaha imba numva nyine wowe ibintu byose tu uri kumwe nabyo bihinduka nka diyama. Wagize inzozi nziza rata. Ah, reka nta nzozi nziza zirenze kuba ndi kumwe nawe, Sabrina. Yego. Izo ngizo nizo nzozi mpa nkeneye buri munsi. Okay. Ubwo rero aha ngaha yo mpari mba numva hari umwuka mwiza, umwuka wa tuno duti urahumura. Cyane cyane. Urahumura, wumva hatandukanye no mu giturage. Byari igihe mbona gutura mu giturage ari byiza, Sabrina. Mbona ari byiza pe. N'ubundi ni byiza. Ok, reka tugende tuzamuka, sibyo? Paka tugeze ruguru aho kano gashyamba gatangiriye, sibyo? Yego. Nizere yuko uyu munsi uza kuba umunsi mwiza kuri wowe. Cyane. Kuri twese. Kuri twese. Yego. Cyane cyane wowe. Mumperekeze. Ndavuze ngo mumperekeze. Sabrina, wabyumvishe? Nanjye ndimo kubyumva. Mumperekeze. None se ugiye none se Sabrina, ugiye gukurikira umuntu utazi, wikurikirijwe wumva gusa utazi nyirajya? Sabrina, wanyumvishe? Sabrina, ngwino tugende, kandi sinzongere kukubonaho ubwenge buke ngubwo ngubwo bwo gukurikira ikintu utazi. Ahantu nafashwa nandera mu ishyamba rimeze ritya, nabuze iyo njya. Wigende, wigende Ese ntabwo uri kubona ko umuntu asaba ubufasha wowe? Aragusaba ubufasha se uramuzi? Buretse kumusanga. Nazimiye. Gumaho, gumaho, buretse kumusanga. Mwampaye ubufasha ko nazimiye? Ngwino, wigende umusanga. Sabrina, wagiye unyumva, urasanga umuntu utazi. Sabrina, ngwino. Waretse tugaha umuntu ubufasha? Urahereza Ariko. umufasha umuntu utazi? Buretse umanza wamenye uwanyu. Mbese uri kubona atari kubudusaba? Ariko wanyumvishe kweri? Mwambabare mukampa ubufasha muri iri shyamba ko nazimiye di. Mwampaye ubufasha koko? Mwambabare mukampa ubufasha muri iri shyamba ko nazimiye? Mwambabariye mwakabyira Imana mwe, nimumfasha. Ariko mwampaye ubufasha koko? Mwambabare mwakagira Imana mwe ko nazimiye muri iri shyamba nkaba nabuze aho nyura? Mwampaye ubufasha koko? Mwakore mugisha w'Imana ko Imana izabahemba. Mwambabariye koko? soni kweri kugira ngo umuntu adusabe ubufasha tubireba tumwihorere. Sabrina, reka ngubwire, ntuzajye ukunda gufasha abantu utazi. Nese wamenya wenda nani uvuye kuduhamagara mu kanya. Ako se umuntu agusaba ubufasha ukabumwima gute kandi ushoboye kumufasha? Sabrina, ubona njye nta mutima ngira? Ni kuko njye ngwiriye gufasha abantu abo ari bo bose mbonye. Samu, ni kubera iki waba ufite umutima wabona umuntu ufite ikibazo ukamwihorera ko? Arega abantu bose batetse ntibivuze ngo baba ari abantu beza, Sabrina. Ariko yari ababaye, ikigaragara cyo. Biragaragara yuko yari ababaye, ariko abantu bose bakwereka yuko bababaye si uko baba bafite umutima muzima. Yagiye nyine, nakundi none se n'ubundi. Sabrina, ntago mba nanze kumufasha, kandi ugira umutima mwiza, ariko uwo mutima wawe mwiza mba mbona nazi ahantu uzakugeza. Gufasha abantu abo ari bo bose ugafasha n'abo utazi, ariko ushobora gufasha n'umuntu ushobora kugufatira inkota ku gakanu. Ahubwo twigende, Sabrina, ibyo ngibyo tunabivamo, sibyo? Sabrina, wabibonye? Bishatse kuvuga ko buriya mugabo washakaga gufasha atari umuntu mwiza. Ibi ngibi biragaragara yuko ari byo yari yibye, ahubwo yabihunganaga. Kandi Sabrina, gufasha abantu bose ubonye, kugira umutima wawe woroshye, hari igihe Nanjye ariko bizagukora. ntabwo nari mbizi. Urareba, reba iyi phone, sibyo? Nta na password irimo, ariko reba yano mafoto uri kubona, ari ayawe uriya muntu ubonye. Yesu we, uzi ko wa muntu ari umugizi wa nabi koko? Umujura. Ubu bishatse kuvuga ko yari yibye ikofi, yibye na telefone, warangiza ukamubona gutyo gusa ukumva yuko ukwiriye gufasha abantu bose ubonye. Samu, basi mbabarira, ntabwo nari mbizi. Sabrina, kugira umutima mwiza sindikubujije, ariko jya ubanza ushishoze mbere yo kuba wagirira umuntu uwo ari we wese neza, sibyo? Ntabwo nari nzi ko ari umujura. Birumvikana, ndakuzi ugira umutima mwiza, ahubwo abantu nkawe ni kuki baba baraje gutura ku iyi si yanduye? Mumpe ibintu byanjye. Ibintu byawe? Yee, mumpe ibintu byanjye. Ndetse ibintu byawe ari ibintu wigeze udusigira? Mumpe telefoni n'ikofi yanjye. Telefone ni kofi? Eh, Iyi kofi ni iyawe? ni ibyanjye. Ndetse na telefone ni iyawe? Ni ibyanjye. Ahubwo ibi ngibi Eh, birebe neza, ibi ngibi. ni ibyanjye, ni ibyanjye. Ino telefoni n'iyi kofi ni ibyawe? Ni ibyanjye. Bo, umva. Ino telefoni ni iyawe, aya mafoto, uyu mugore n'uyu mwana ni abawe? Ni ibyanjye. Uyu mugore ni uwawe? Ni ibyanjye. Ahubwo ikigaragara cyo twarangije kuvumbura uwo uriwe, nta nubwo ugomba kuducika. Umva, ntabwo ugomba kuducika, umva, ntabwo ugomba kuducika, nese uraducika. Umva, ikigaragara cyo, umva, ikigaragara cyo ntabwo Ntabwo waducika. ari uwe, uno mumama. Uyu Njyewe mumama ahubwo niba uyu mumama ahubwo ikigaragara cyo wamwibye telefone ndetse n'amafaranga. Ubwo niba ari n'ibindi wigeze wamwibye uri buze kutubona, urumva? Nabyo bizane. Nabyo urabizana. Hamagara abashinzwe umutekano. Reka nze mpamagare. Umva, hamagara. Nibye ntukadukinishe sha itonde, ubwenge buruta kwihuta. Rero uje wirukanka uje gufata ibintu byawe. Sabrina, ngubwira ngo uzajye wizera abantu babarangije kumenya abayo. Ariko si uyu muntu koko wabonaga koko ko yasabaga ubufasha nk'aho ari umuntu, wabonaga ameze nk'igisambo ko yasabaga ubufasha. Umuntu ibishashagirana se byose ni zahabu. Samu, njyewe ntabwo nari nzi ko ari umujura. Umva, haguruka, haguruka. Uracyahamya neza yuko iriya ntuza. Iyi telefone na iriya kopa ari iyawe? Oya. Iba hano, eh? Ntabwo ari ibyanjye. Ni ibyande? Nasobanure neza aho Natwaye. yabyize. Ni ibyari watwaye? Ah, uwo Babibambuye abantu, ndangije nza muri iri shyamba. Ese umuntu nkawe kwera agomba kwiba abantu? Umuntu umeze gutya yigira igisambo ku ngufu Umva. kwe. Ngubona urenga, ihute, ihute, ihute! Sabrina, ngubwira, ubwo urabona kiriya atari igisambo? Kireke kigende. Sabrina, nukomeza kumera gutyo, uzi yuko bazakwiba n'umutima. Sabrina, tugende.